twasanze ari imibiri itatu bigaragara yuko harimo abantu bakuze babiri hakabamo n'umwana umwe ni mu masaha ya mu gitondo itangazamakuru rya Flash riri mu kigo cya Kavuma Adventiste giherereye mu kagari ka Nyanza mu murenge wa Busasamana wo mu karere ka Nyanza kibuka uko ni mita itatu ware nirangira ngiye nagemo abaturage bafatanyije n'inzego z'ibanze bero baracukura bashaka imibiri cyekwa ko ari abantu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi kibuka uko ni mita itatu ware nirangira ngiye nagemo Uko gukomeza gushaka iyi mibiri biraterwa nuko kwa kane tariki ya 18 Kamena uyu mwaka abakozi bareho bacukura umusingi bashaka kubaka ibyumba by'amashuri abanza umwe mu bareho bacukura yabonye umubiri ahita bibwira abagenzi bacukuye babona imibiri y'abantu batatu bikekwa ko ari abantu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Laureli Munyaneza waganiriye na Flash nawe yarari akora aka kazi ko gucukura umusingi singe hano umusi y'ishuri bapimye umusingi noneho rero umwe muri mugenzi wanje bamushya kwacukura ubwo acukuye akubise piki abageze ku mubiri wa mbere nuko yatanga amakuru yo mubiri yabonye baje kwasuzuma nuko tujya kuhanjye kuhongera ngo tureko indi mibiri hari twaje kwacukura nimugoroba tuza kubona indi mibiri yari hari itatu Kuva iyo mibiri yaboneka abaturage bafatanyije n'inzego z'ibanze baracyashakisha indi mibiri bikekwa ko ihari bitewe n'amakuru bahawe n'umwana wari muto mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi nk'uko Musarikano na Vincent de Paul perezida w'ibuka mu murenge wa Busasamana yabitangaje kuko twabonye andi makuru atubwira ko hano hari imyobo itatu waduhaye amakuru kuko yari umwana we yaravuze ati bitewe n'imyaka myinshi ishize sinibuka niba umwobo wari uteretse aha neza ati cyo nibuka cyo ni muri iki kibanza bwana Musara akomeza avuga ko nubwo gikorwa gikorwa ariko bataragira nyirizina kukitwa umwobo kuko ufite intangiriro n'iherezo cyane ko abagize uruhare muri genocide ngo batari gutanga amakuru ku buryo igikorwa kitahita kirangira umunsi umwe akagira icyo yisabira kuko bigaragara yuko abaturage nubwo bitabiriye ariko hari gushakirwa uwo mwobo iyo myobo ibiri naho ni hagari kandi mu bigaragara n'imbaraga z'abaturage ndabona zidahagije birasaba ko ubuyobozi buri buze gushyiramo ingufu tukareba niba twabona izindi ngufu ziturutse mu bundi buryo hari amakuru avuga ko hataye muri yombi abantu batatu nari bo bakekwa kugira uruhare mu kwimana amakuru ngo bavuga nyirizi naho abo bantu bajugunywe hakaba haboneka byoroshye hari abatawe muri yombi nibyo koko harimo n'uwo mugabo bita Gatama mu minsi yashize mu ishuri ry'abadivantisi umunsi wa karindwi rya gitwe riherereye mu karere ka Ruhango naho aherutse kumvikana ko ari imibiri y'abantu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi icyo gihe umuyobozi w'iryo shuri mu mategeko uraye neza Gerard anatabwa muri yombi na RIB umuryango waranye inyungu z'abacitse ku icumi ibuka ukaba ukomeje gusaba abafite amakuru y'abantu bishwe mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi bakajugunywa kuyatanga bakaba bashyingurwa mu cyubahiro bo bafite ikibazo cy'uko hari ingaruka byabagiraho usibye ko nta nazo ingaruka zo kuvugisha ukuri burya ntago zakabaye mbi batubwiye amakuru y'iyo mibiri igashyingurwa byadufasha Eugene Chimiman Inyanza mu majyepfo y'u Rwanda